yesi reka ni ko gahunda zimeze fureshi ni ko muri amaro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana reka dukurikira umunsi ku munsi wowe wamaze kuba umunyamuryango wacu imana iguhe umugisha cyane ndi abe niyo kuri sikirini zacu tugiye kuganira n'umumama agiye kuduha ubuhamya ngo mure kumureba uko ameze ku mashusho yacu mu mukumumenya n'uwunamumenye nyine ameze akire turagana ndamubaza ati byagenze bite ambwira ko umugabo we niba abigizemo uruhare kugira ngo abe ameze uko nguko umureba ameze umugabo bashakanye bakanabyarana abana ntazi batanu yagutwitse kugira ngo batanu na wa kane mugiye ku byaro wa gatanu tujya reka tutaza kubivuga nabi turwaye ikaze murakoze amazina yagenerwa mukashya karegisiyaruwo umubyeyi w'abana batanu ntayemurinja ariko iwacu ni mu ijoro yego baba batweze impanedu ahantu mu ariko rero niba batwesera cyangwa azajya abarikoreye ntuwariharaniye uriya hari icyo wakora kugira ngo ukorere ijuru cyangwa imana yari itugeneye wajya ukora usabwe kwitwararika gakiranuka muri iyi si ko bigoye biragoye ariko byakagora buriya ariko ko urasaba nabyaririmba ngo tuzajya mu hejuru kureba aba hari abazagu ushobora kubareba uri mu isi y'umwuka ukaba utangirijwe umujyi ushaho kugenda ku bana nabo ariko ndagira ngo nkubwire ko gukorera hejuru ntago bigoye ko umuntu uzaritaha kuko buriya hari abantu bajya bishuka ngo dusa n’Imana ariko gusa n'imana si isura si yahawe uzinga imana ireba ndagira ngo ko gusa n'imana ari ugutunga umutima umeze nk'uko imana ishaka imana ituramo igakoreramo uwo muntu aba afite amahirwe yo kujya mu ijoro ntago rero ari bose imana iduhana umugisha amereka dutangire n'isengesho n'ubundi kadasenge imana yacu imana y'amahoro imana izikurinda imana ifite ubutware imana ifite ubushobozi imana iri hejuru ya byose uri imbaraga zacu uri agakiza kacu banza weze imitima yacu kuko ijambo ryarambwiye ngo ujya kuvuga ibyo wabanza ave mu bidatunganye uturebe neza utwishimire amaraso yahise tugaragareho uwiteka duhangare kuvuga izina rye rwose tutagira umugayo n'urubanza ngaho bana na twe ikiganiro tugiye gukora ubanemo natwe twe kuboko kwiza kw'imana kubane na twe kandi imana itanga amahoro imana itanga umugisha ikareba amahoro mu cyimbo cy'amakuba irengere abera bose bakurikirane iki kiganiro buri wese mu rwe ruhande yaba asenga yaba adasenga mbaraga z'imana zimubeho imana nyiramahoro imubere amaboko imana nyiramahoro imubere ihumure iduhe amahoro yo mu mutima twese dukurikiranye iki kiganiro tugirirwe neza n'imana wabaho uri hose ugirirwe neza n'imana koko kweza kw’Imana kukubeho kandi nyangamugayo igushu kuramburira ikiganza muri uyu mwaka uba umwaka w'amahirwe ku buzima bwawe no ku bugingo ineza y'imana ibane na buri wese kandi udushoboze kirisito kwezwa kugira ngo uzabashe kuduha igihugu waremeye abakirantutsi bisenze neza izina rya yesu amen amen urakoze cyane reka umuntu udukurikiye nizere ko buno buhamya buza kumufasha cyane cyane yaba abubatse abubatse buno buhamya buze kubafasha kandi bugire icyo bamarira ntibaze ngo babwumve gutyo gusa rero hari umuntu uri kureba amashusho wavuze utese koko birashoboka ko umuntu mwashakanye mukabyarana abana batanu akugira atya mutwarebe umwashakanye uryare twashakanye bibiri na cumi n'icyenda bibiri na cumi n'icyenda ejo bundi bya bibiri n'icyenda bibiri n'icyenda ntabwo ngegeye kwibaza bibiri na cumi n'icyenda bibiri na cumi n'icyenda nuko aribwo nahiye inteko na yo nibwo yahiye yego bibiri na cumi bibiri n'icyenda umubano wawe n'umugabo wari uba uhagaze uti umubano wanjye n'umugabo wanjye wari nta kibazo kugira ngo umugabo wanjye n'amushatse mfite imyaka cumi n'irindwi urumva nari umwana yego cyari cyaguteye gushaka abasore muto ako kage ni hari ukuntu ushiduka wisanze mu bintu utarabiteguye yego umubana wacu wari umeze neza kugira ngo ubyumve umwana wa karindwi wacu ngena amaranye umwaka n'umugabo ntaramutekera ntabizi uwo mubana mu bantu badukurikiranye bafite ingo bubatse hari umwana ubona ibiryo ku meza akagira ngo byera ku meza bagahita babifungura atazi aho biva nanjye nurwo rwego narindimu mpande duhananugeje ni ukuvuga ngo uyu yari yarashatse umukozi ubikora byose kugira ngo umara umwaka utaratekera umutware byaterura n'iki ko bize akabikora yabaga bize yarabibonaga yarabibonaga ko imyaka yanjye iri hasi hari ntabitekereza nawe nagira ikintu ambwira ko abyiyorera yakuraga amata kaba twinkwera nyine n'ibindi bisanzwe bishoboka ntabwo twacanaga mu yandi magambo mwakora ashira ni ubuto bwabiteraga azana umukozi mwabayeho gisirivateli twabayeho nyine abona ko ubwonko bwanjye butabizi butabishyikira nawe arabyihurira sinzi kuko yabiyumvaga we yizeye muri we bivuze rero ngo twari tubanye neza yego mbwo niba mbyumva ku myaka cumi n'irindwi kugira ngo ugende utyo mushobora kuba mwaraguye mu cyaha mu mugahitamo ubana we yandushaga imyaka we afite imyaka makumyabiri n'itanu afite n'akazi ntabwo tubana gutyo ntabiteguye ariko twamaranya iminsi ko muza arambwira ati ngira na none abitekereje urabona cumi n'irindwi yewe hambere ntabwo umuntu yari yari yagatekereza kubaka urugo hari ibintu wisanga muri rero utarateguye mu yandi magambo reka ni abantu mu maso hari ibintu wisangamo utarabiteguye ariko ukabona nta kundi kuntu wabigenza hanyuma ku myaka cumi n'irindwi murabanye mu bya mwana wa mbere wa kabiri wa gatatu mu bana n'umugabo waje kuba mu biryari ku buryo wisanga byagize ingaruka zimeze z'icyongere turi kureba mu bana n'umugabo wabaye mu biryari yewe umubano wanjye wabaye ngize umwana wa gatatu umwana wa gatatu naramutwaye anzi yuko dukuramo inda imbere ikibazo gikomeye cyane urumva nubwo nashatse mfite iyo myaka ariko natwaye umwana wa mbere ndakizwa ntakirahise umwami n'Umukiza ndakizwamenya imana nkomeza nyine kujya nsenga gusenga ni imana igenda igusanga ikumanurira izindi mbaraga ku ijambo ryarambwiye ngo nkunda bankunda kandi abanshaka n'umwete bazambuna numvaga nafite gahunda yo gusubira inyuma numvaga mfite gahunda yo gushaka mu maso y’Imana ikabana nanjye umugabo mwabyaranye ku nda ya gatatu yagusaba ko mukuramo inda yego atari undi mugabo ariwo mwabyaye wabushatse muri kumwe yego yagusabye rero afite ye papa zirafite iye intego kugira ngo indi ivemo uyabonaga ntabwo yashakaga abana benshi ntabwo yashakaga ko tubyara abana benshi kandi hari ibintu bikubaho utabihamagaye ukabona bikubayeho gutyo gusa imana irabyemera ariko ntwarinda ya gatatu inda ya gatatu nyimara kuyitwara nti bwenshi abe ko tuyikuramo ngo nabibabwiye ndamubwira ntabwo bishoboka buriya ukugenda usenga ni kugenda utinya icyaha ni kugenda utinya imana kumva hari icyaha utakora uziranye n'imana imana ishimwe ndabwira ngo nakuramo inda ndabitinyuka nabimubwira ndabwira kuramo inda rwose ntirindakijijwe njye ryera nizera yuko imana yaduhaye abana babiri tukaba tukabarira i kigali izadushoboza n'uyu nguyu azabaho ni rwose reka kwigirira nabi ukora amaraso utagira urubanza n'ibyabindi bibiri yavuze ngo muri iyo minsi abantu bazaba bikunda badakunda n'ababo ababo nta bandi nyine n'aba bana tubyara ni abacu ariko imana iranshyigikira imbere amaboko umwana igihe kiragera aravuka avutse haba hagiyeho indayaka niyo mwana w'umuhungu nababwiye ko nasengaga uri gusenga no kwegera imana igenda ntigendeweho izindi mbaraga z'umutima aransa bati none wumva baririye noneho tuyikuremo ntunganire wa mugabo we ndabona uko tugenda tubana bitamwibutsa ubuhamya bwo mwana wa wa gatatu uko byagenda umwana wansabye ko dukuramo inda ndamubwira nti none ndabona ubuzima bwanjye nawe bugenda burushaho kuba bubi ndabona dutandukane uzagende imana izaguza n'umugore cyangwa kuburiza n'uwacuze ugenda ukomereze y'ubuzima nange ubwe imana ifite icyo yateganyirije kuko niba hari ikintu cyahanakorana ntabwo nakica umuntu mbizi kandi nkana ndashimira imana itanga imbaraga z'umutima ntago ari ibintu wakishoboza kuko umugabo ashobora kubwiye akakwereka impamvu z'ubuzima ukaba wabyumva ariko nagira ngo ubudukurikiye ngo ushishikarize umenye ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima imana yari yashyigikiye uwo mwana aravuka ariko imana yari yarambwiye ngo ashaka kuzakwica ufite inda y'uyu mwana imana yarambwira ngo hari icyo unyuze mwohereje ahantu kure gukora mwohereje mu buryo bw'akazi ariko kugira ngo ndinde uyu mwana azavuge kuko nyuma ye hari undi mwana uzavuka nk'uw'amateka adasanzwe ku buzima bwawe uyu mwana ntabwo dukoze ikintu ikiganiro ari ahangaha hari umuvandimwe wamujyanye kumusura yari afite umunsi mukuru n'abandi bana nawe araza aramutwara imana ishimwa ko hari abantu imana yahaye umutima w’urukundo urukundo niyo mpamvu mutamubona kuri kamera noneho uyu mwana umwemerakazi uganda aragenda yo asanga uyu mwana yaravutse wa kane avuyeyo ntabwo najyaga mbyara indahekana numvaga mu ikosa imana yakora njyaga ku babyeyi bakurikirana iki kiganiro bakuze hari ukuntu kurira umwana undi afite umwaka bumva uba ufite amahirwe yo kuzabyara undi mwana undi afite itatu ababyeyi barabyumva cyane noneho aje imana yari yarambwiye ngo uyu mwana wa kane nzamukuza vuba bizakubera ibitangaza kuko hari undi mwana nkeneka avuga ku munda yawe kandi wihutirwa imagasopo irambwira ngo uyu mwana ntavuka ntuzamugenure amazina y'amagenurano imana irambwira ngo uzamwite kuko ni inge imana izaba ni n'inge w'imana izaba yamutanze kuko muzanyurana ahantu hakomeye akumva hakomeye ko ari ibisanzwe hari ababyeyi bo bakubitwa saa sita na ninjoro babifashe ko ari ibintu byabo hari ababyeyi bakubitwa saa sita na ninjoro mbese babifashe nk'utuntu dusanzwe umwana yambwiraga nanjye ko ari ibikomeye nka vogisi ibikomeye ko mbihoramo ntabirenze ntabishye ibikomeye wahoragamo nawe umugabo yakudihaga saa sita na nimugoroba hari igihe nkone iziba igikoma zikaba ibiryo gucira mbese byabaga ari ibintu bisanzwe kurara hanze ufite inda uri umubyeyi ikibazo gikomeye ariko imana mu majoro yose naraye hanze yarandinze irandinda imbere agakingo k'amakuba nta muntu wigeze umuhoro hanze abajura bagendaga bareba ni nk'ahantu mu iwowa runaka cyangwa ni ijanu muri dushe imana ikaba nagira ngo mbabwire ngo ni imana irinde ijambo yavuze ku muntu ikarinda nuwo yaribwiye kugira ngo izarisohoze irashoboye n'inyama magari ubwo rero igihe kiragera uwo mwana yaramukujije amezi icyenda yari umwana ugenda ashaka igikomoka akwereka teremusi n'igikombe mwimana mukujije mu buryo budasanzwe ubwo muri iyo minsi naciye iminsi urumva ko yaravuye iyi safari ntwara iyo nda y'umwana wa kane arambwira ati noneho rero nge maze kunanirwa ndabona ko byari aribyo ugiye kugira bizinesi aribyo ugiye kugira umushinga rwose niwe ugiye kwamamaza mbabarira none uhuye tuyikuremo ubu ngubu gatanu hari ibintu buriya wemera bitewe n'urugamba urwana bitewe n'intambara urwana mu twese tugira intambara turwana gusa ntizisa ariko buri wese agiriye cyane ko byagenda kose ushobora kuba ndwana intambara yanjye y'urubyaro urwaniye amafaranga udafitiye uburenganzira undi akarwaniye ku giti cye twese tugira mbese buri wese agira gahondesho muri uru rugendo cyane noneho barwaye inda uwo mwana yaragendaga wa kane nwaye inda nyine rwengwira gati noneho tuyivanemo ndavuga ni ibintu bikomeye ndabyemera kugira ngo ntirengere mbonahoryamye kabiri turagenda tuvugana n'umuganga muganga duca amafaranga ibihumbi ijana muganga duciye ayo mafaranga umuganga duciye ayo mafaranga umugabo aramwiyatereka nkuhe mirongo irindwi andi nzayaguha byakunze umugabo arambwira ati bayishe ndagiye ndagaruka kureba mvuye ku kazi ntisabagende ukuboko kwiza kw'imana kubane nawe imana twasenze rero ni imana tuvuge iho ibereye ndamubwira ni rero muganga ihanganuma ayo mafaranga ati kubera iki mbwira ngo njye ntabwo nkuramo indi mbwira ibintu mbyemereye imbere y'uyu mugabo kugira ngo aho kwirambikira umusaya si ibyemeye bindi mbona mbwira ngo njye ntiwumukristo nzahora andiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa ndamubaza muga urugero ni nico uyu mwana mbizi ko ari uwawe muwawe nzabigenza gutya nico uwanjye muwawe nzabigenza gutya yesi nuko namubajije muganga arambwira ati rero nkuraminda ko abantu babiri babyumvikanye babizi neza kandi babishaka nanjye sinaguforosa gusa aya mafaranga ntayo nguha ndavuga ntirwose mbabariruyame wishimye muganga mbabariruyame useka kuko nuna aba arasinya atora mbabariruyame kuko avuye mu mufuka w'umugabo wanjye muganga aramwereka ukuri ntago nayaguha ndabona nturihangana uryame ntirwose gerageza ubyakire mutuma we kugiye kuyamba turare dusenga menshi wabona nawe yari yayasengeye basi sinya kurekera ariko nkemerera tuyagabane yatwa itatu itanu nka bitanu itanu arambwira ati nshingiye kuba ibibuga bibiri nabikoze amara maje reka nk'ibinini ujye ubinywa wirengera wenda imana wizeye izabikora igitangaza hareruruya ndashimira imana igitanga imbaraga z'umutima muganga yamuhaye ibinini kajyanire ku mugabo ko nkurikiza akire mbita muri tuwarete numvaga imana ifite imbaraga izakuzuye uwo mwana mu gihe gito nkumva imana ifite ubutware bwo kunategeka umwana kuzuza ibiro byo kuvuka n'amezi icyenda atageze nuko numvaga nizeye imana kandi n'ubu ngubu njyira kwizera kuri hejuru cyane ndataha jya negera mwene data na mwera nyemerera rumpe iminota mirongo itatu yaracuruzaga mu isoko igahanga dusengana imana mfite ikibazo wowe umutima wanjye tumwere aho ku rwego umugabo ajya kuvugana n'umuganga umwurame inda kandi numva niwe wavuze ngo numva ntazikuraho kuba inyangamugayo nanjye numvaga ntashaka kwikuraho kuba inyangamugayo ngo hagiriye urusika rwaza hagati yanjye n'ubumwe n'urukundo mfitanye n'imana umuvandimwe turasenga buriya abantu dusenga cyane tuba tuzi umuhanuzi urehebayo neza turasenga arangira na ati ndabonye nabonye ntibonye iki ntibonye umugabo akwica dore ko si ukubibona gusa nanjye byanyuragamo nanjye nkabibona mu nzuzi mpayerekwa akaza ijwi rikavugana nanjye mbese nanjye nkabibona imana ikavugana nanjye nkumva ndatinyengira ubwoba noneho njye na rin harabona indembe bwa nyuma bwo njya kugira iyerekwa ry'ubu buzima araryamye ndota umuntu nkuraho izosi marike mbonerage ariteramo garafesi iri zose uruhu ni urundi bateye kugira ngo rufateho ni utuntu tumeze nka garafeze bateyemo uko izo garafesi na niko nazibonye ku buzima bwange imana ishimwe kuko iturebera aho tutareba noneho abimbwiye ndavugana umwana urebyeyo neza ntabwo ati ni ukuri ntabwo ati ni ukuri nari ku marembo y'ijuru ibi bintu ndabibonye ntabwo ati sinyira mu mbonye ni ibintu birira ku buzima bwawe ntibonye umugabo abikoze ntangije zamubwirane isi ubundi ntibyo ntabwo bikaze n'ubundi iyo umuntu agukubise umugeri ufite inda n'ubundi urupfu ruba rukwegereye bifata nk'ibisanzwe ariko nkumva nta kintu cyawe nkiganyiriza ngo kimure mu maboko y'imana imana itabyemeye numvaga nta rupfu Imana itabishaka nkayibwira nkayibwirane imana nzi ko ushobora byose nta kijya kibasha kuruguha imigambi yawe kuko nasomye ijambo muri iyo hantu ibice cumi na bitanu umurongo waho wa mbere yesaci abigishwa be umugani w'urubuto rw'umuzabibu arababwira ngo ndi umuzabibu ukuri namwe muri amashami kandi data dataniwe nyirabugirute uwuhingira ngo ishami ryose areruruya ritera imbuto iryanganya amahage yaryo iryera imbuto kugira ngo ribashe gukwera imbuto zikwiriye rikagaruka rikavuga ngo nimuguma muri amuringe amagambo yanjye akaba muri mwe mu nsi icyo mushaka numvaga mfitanye ubumwe na yesu budakangwa n'ibintu byose bibonetse imana ibihimbarizwe nkumva numvaga Yesu anyuzuye ndavuga ni urupfu rwose uzemera ko mpfa niba igare rya riri mu maboko y'uriya mugabo amaboko ye nta nsingira nkapfa ndakwizeye uzana nijoro nuko numvaga nizeye imana ariko kire y'ibinini yararangiye abona inda nivuyemo arangije arataha yatangije saa tanu arambwira ngo mbabarira wicare tuganire naricaye turaganira arambwira ngo ndashaka kubwira ibintu bitatu byaba bikwemeza koko ko mukunda ariko umubwira ariko ambwira we yasabye n'ikiganiro arambwira ati nshaka kubwira ibintu bitatu bikwemeza ko mukunda muri ibi bintu bitatu ufashe igihe wabanuye n'umuntu niyo mpamvu satana senyenge ingo z'abantu akakwereka ikintu kibayeho nonaha inabe y'ako kanya akakwibagiza ineza yabayeho igihe kirekire satana ahita ahubukana ikibi cy'ako kanya niyo mpamvu usanga abantu babanye mu ngo bahanganye bakibagirwa ibihe byabo bya kera noneho ibintu bitatu namara bimuhaye ndabimushakira ibihamya ndabimuha ibihamya bimuhaye arambwira ati yohe tu tu n'utuntu totongerereka nk'ubuhamya bw'urukundo nkukunda arabumva mpumva ni ibintu bikaze biri hejuru nabwo se nkundi urwo rukundo ukankubita se nkundi urwo rukundo ukamba basa bigeze ahangaha numva biranantunguye arambwira ati ariko si bw’uru bw'urukundo ngo ubumenye ahubwo nugira ngo nk'ubwire ko maramaje kuzakwica aho kugira ngo uyu mwana avuke ubu ntabwo waba nkunda urukundo rungana gutyo ngo uzanyice ntibarakubeshye iyo yamaze kukubwira ibintu bikaze bikomeye ko agukunda badusanyije nka bibiri mubaka ko aribyo mfite nk'ubuntu mbika mbigire ubwiro mbigire ubwiro kambigira ubwiru kuko buriya uko ibintu mbwiye ukambwira uti yarabimbiye numva ko kankunda niba mbwiraga akazanyuca ngo mvuga ati ntago wambwirabira bino ngo ugite bose bikaba bose buriya reka mbigire ubwiru kuko buriya iyo uri umusore ufite amafaranga uteretesha amafaranga noneho iyo uri umukene hari ukuntu utagira amafaranga ukagira imitoma sibyo ubwo rero uwo ni umwihariko reka mbigire ubwiru imana ibaho umugisha reka mbizigame reka mbigire ubwiru ushobora kuba ufite amagambo aryoshye umuntu akavuga ati nta muntu ariko yatanga keya tukabana neza ubuzima bukagenda neza nubwo dukeneye twazashakisha ariko iyo ufite amafaranga nabwo ukubita ikofi hasi ni uku ubwo rero yarabimbwiye numva ndikanze yambwiye ngo nzakwica numva ndikanze ariko ndavuga uko biri imana iri kumwe nanjye isaha niyo wavuze ngo ubwo umwami imana izanabara nicyo gituma ntamwara numvaga mfitiye Imana mana icyizere gihagije kandi gifatika genda imana yagendanye nanjye ku mwana wa gatatu gahita nk'urugendo imana yagendanye nanjye ku mwana wa kane nkumva nongeye kureberamo indorerwamo y'uko imana ifite ububasha bwo kuzarinda n'uyu mwana akavuka amahoro ariko nyuma y'uko nkwitiyo icyo kiganiro nagiranye n'umugabo kivuyeho mpande yantumyeho umukozi w'imana witwa vivensi hari igihe umuntu aba mu karere ari umuhanuzi ari ikirangirire karitsiye imwemerana n'abakozi b'imana bamwemerara azi wanjye azi wanjye buriya mu bintu biranga aba bantu abantu b'abakozi b'imana hari urugo adashobora gukandagiramo bitewe n'impamvu bitewe n'impamvu cyane y'ubukene uyu muntu uramukura ubona ko atikigusubiza iyo uvuye iyo akagira ibintu arebaho ariko yaraje ndavuga nimana we nawe numva ndafashijwe numva amavuta arazamutse ndavuga ntidagushimiye ukoresheje vivensi kubera aze kundeba numva ni ibintu bikomeye mpita mutamumva urukundo imana inkunda ariko twicaye turaganira muri salo nsanga atagenzwa n'amakoro agenzwa na mesaje imana imuhaye ikomeye araza arasenga arangije aramubwira ati mbonye umwana hano mbona imbwiye ko umubare ari gatanu ariko uyu mwana kuzaniye akaga n'amakuba njyewe ngiye izi ryawe ndavuze ngo reka nze nkwegere dusenge nasenze ngenyine n'urupfu rwanga kukuva imbere ndasenga mbona amakuba yanze kukuva imbere ubu ngenje gusengana nawe uyu mwana imana yakiye arangiye intango ikagwa hasi kuko irabishoboye iyi mana yaburizamo uyu mwana ntavuke muri uru rugo arasenga ati Yesu bamwe mu masengesho tugira amasengesho menshi akakaye aje kukureba kandi utwite yanda yanda ariko nagiranye n'umugabo icyo kiganiro nyamara arikubwira ibintu nkuko byo kagukunda ariko azahagira ate azangijeho kugira ngo umwana avuke arangije mbese asenga isengesho rikakaye abwira imana arayibwira ngo mwana umugisha wateguriye uyu mwana nshingiye ko uyu mubyeyi yagukoreye nshingiye ko uyu mubyeyi yakubashye imana itaramuzamura twajyaga dusengana ahantu mu bihuru mu ntare dukurirane imisozi myinshi cyane arangije aho imana ibihamya bw'amasengesho yaba azi twasenganya wongereho nayo ubu ntazi njyeya nayo nze shyiraho nayo ubu ntazi uyu mwana ndamukumiriye ku buzima bwe shaka ukuntu bigenze iyi nda mbese asenga amasengesho akakaye imana yari imwiciye muri saro wanjye imana yaramunize arangije arambwira ati mubyeyi sora umugore wanjye ariko ni wowe muntu nsengeye nkarira amasenge amarira angana gutya arambwira ngo imana iragushese irakwemeye ikugize ikigisho cy'abandi imana igi ibyemera buriya hana akiri ku ntebe y'ishuri ry'ubugumba amagambo ya peni nayo ari menshi ariko samwera abonetse peninahindura amagambo ndashimira imana umugabo yateguye kumwika gutya nta ntunganya dufitanye nikibazo azabikora nk'ejo yarambwira ikintu ukumbuye ntaninkumbuye inyama buriya hari igihe hari urwego ubamo inyama zikiheza ku buzima bwawe cyangwa se n'agafiriti ukabaho ukumva ari ibintu by'abandi arambwira ati ngurira ikiro mwana ntigurire inyama numvaga nshaka inyama ntanabone iziyimpagije ntangurire ikiro ndazirya n'abana bigenda neza narimfite ahantu akazi ko gukotera amatafari narapatanye aya matafari ya munyu tuyashyiramo sima hagati nsanga ku gikoni kubakotera hejuru arambwira ati ndagushaka mu rugo utagenda arambwira ati ndumva nifuza kugumana nawe turagumana kuko nari narapatanye ntacyo nikanga mu kazi turagumana iryo joro twiriranywe ngo nawe atasinze nibwo yakozemo ibyo bintu nta ntonganya zihari mbese nta dayimoni ntanguka rero sinakanguwe n'uko mpiye nakanguwe mpiyinakanguwe n'indurushya nagira ngo nkubwirenga impamvu ukora kumva buri shyushyu gashya nuko ari akantu toto kaba kagukozeho umuriro mwishyura urakuniga umwotsi urakuniguka kugira ukamera nk'umuntu uri mu nzozi ushobora kuvuga ati “ yahiye kuriya ngira ngo muri kubibona vuga ati se yahiye kuriya byagenze bite nuko mutabibona bigera n'inyuma hose mu bitugu noneho ushobora kuvuga ati se yahiye kuriya byagenze bite abatekerezo atahari n'idayimoni ariko ngewe mpamya yuko ni imana yabyikoreye kugira ngo ku muriro kuko yajyaga yagira inyundo iba ku musego ubundi muri tageti ye nabonaga ashaka kuzanyica akoresheje inyundo kuko iyo yakubita inyundo nk'umuntu uri inyuramivumba isi ari kweguka ni imana rero ibingibi nubwo mubona byambaye mbona ari imana yabikoreyemo kugira ngo abikoreshe none yagutwita rero yafashe tineri tineri nyine arayisuka igice cyo hejuru tineri ni nka esanse ashyiraho ikibiri itara njye mureba uru ruhu rwo mu maso rwambuyeho umugaze kagasura mureba niyesu uri kumezamo kandi njye navuye mu bitaro ndi inyama mfite inda navuye mu bitaro ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa kabiri nari inyama n'ubu ni nkipfukwa mbyara umwana ku itariki makumyabiri na zirindwi z'ukwa gatanu urumva byari nari nkirembye uburyo nabwira imana ngo nshimye nkuye mu bitaro ibyiyoni ntibizajya binjya mu muhanda bigira ngo ndi inyama kuko nari inyama zigendera ariko imana ndagira ngo nkubwire ngo uyategetse ukabaho n'iyo kwizerwa buriya nasanze muri bibiriya nta hantu bibiriya ivuga ikindi kiremwa cyavutse cyabayeho imana yaremye mu ijuru inama yaba yari ku muntu imana yamuremye habanje kuba inama baravuga ngo reka turemo umuntu ase natwe ndagira ngo nkubwire ngo ni umuntu w'agaciro gakomeye imbere y'imana amakuburwa na nayo si inyazi ariko nayo nkubwire ngo imana yagukoreshejeho imbaraga zikomeye ntabwo yakwemerera kupfa nk'inkoko umugabo umwibaniye rero afashe tineri yagusutseho amashyikirite arakongeye cyane ni ukuvuga ngo mu kuyikora yavugije induru we yavugije induru ndabyuka ndavuga ni mpande yanjye mbona ndi kwa kandi ndebye hejuru mu mashanyarazi mbona se amashanyarazi yakoze siriko mbitangobita akabido ka tineli umugere mbona ntayirimo kuko kabagaho mu cyumba ndangije ndamabaza ngo ni iki cyaha cyahanagukoreye cyatuma wifuza ko kompfa gutya byibura mfe nanagusabye mbabazi ko naguhemukiye ukihorera ari ingemunyabyaha arandeba buri kintu avuga azunguza umutwe ubona nawe isiramucanze natabawe n'abantu bari bari kujya muri niba turi rero urugi bararwica ntago ndakira ntago ndumukire ntago ndatura mu gipangu numva ukuntu kimeze ariko icyo gihe twakodeshaga inzira ahantu mu gipangu mva numva kubaka igipangu imana ingiriye neza kuko iyo mbana ari mu gipangu mbona mwaka narabonye ubutabazi bwihuse bagombye kwica serire kutugeraho biba ikibazo indasohoka ngeze hasi gusa ndagira ngo nkubwire ngo buriya naritegereje nsanga mu bahanga bize nta muntu ujya ufata zeru ngo akuremo umubare ariko iyi mana n'imana ifata zeru ikayikuramo umubare ugeze kuri ntibishoboka imana ikuramo umubare na nyuma ya zeru irakora niko tujya dukunda kuririmba imana narayibye mu ijoro ndavugane imana ni iki cyaha nakoze nananiye we kwezwaho ku buryo wemera kumva runarupfa ndagishaka ndakibura nikontorore mu mutima ndagishaka ndakibura ndangije ndavuga n'imana gusa iko mbyemeye buriya yobu igitabo cyayo bunagifataga nemera ko yobu yabayeho nagisomaga gutyo nk’imfashanyigisho ndavuga n'imana gusa iko mbyemeye ntabayo ubu wabyemeye bikaba kuriya uzi ko mbyemeye baba toroma yo wabyemeye bikaba kuriya numva bimbere ihurizo rikomeye cyane ariko numvijwi riravuze rirambwira ngo satani yarakuriganyirije ubugingo ariko ntuhagazeho ndimana noneho bikiba amazi yari amanukaga gutyo urabona ubushye bumeze gutya ni ikintu gikomeye cyane bwamanuka nkagira ngo ni yandi bwira imana ndayibwira amana wishingiye ku migeri nariye kuri iyi nyanda ugashingira ukuntu umugabo ya ni kagame amara iminota hafi mirongo itatu ntarahumeka niyo uhereye aho ukuramo ndayibwirane mpamvu ndagushimye ko bemeye ko bimbaho basi uzandindira abana wibuke ko nakubashye ntabwo nyiranuka ariko byibura nk'ikintu nakoze uri mu ijuru ukanezerwa umutima wawe ukanezerwa wumva gatoya niba ubwo nakiraniwe ukanyibukireho uzandindira abana naho isi njya muri komubwo ariko imana ivugana nanjye ndi muri komubwa ngo nzakurindira ku marembo y'urupfu ariko ntuzayinjiramo mbwira abantu bashidikanya ko ijoro ridahari ndagira ngo mbabwire ngo ijoro rirahari abantu bashidikanya ko ikuzimu hatabaho ndagira ngo mbabwire ngo ikuzimu harahari maraika w’umwijima yaje kuburana ubugingo bwanjye abuburana na kirisito ntibereye gutya nta wundi muntu ihahagaritse ndagira ngo mbabwire ngo ikuzimu harahari nijoro rirahari imana ishimwe nagira ngo mubwire ngo mu byo ukora byose ukorera isi ntuzayivamo ukorere ijoro ntuzaritaha urwanira ko mu mutima wawe nta kintu kibi gikorerwamo imana ishimwe ndashimira imana yabanye nange ndashimira imana yabanye nanjye mu bitaro imana yakoresheje imbaraga zayo zikomeye n'ubumva bwire ngo umuntu wanyishyuriye ibitaro simuzi umuntu yaratembere asura abantu bari muri koma imana imwemeza yuko ari ngiye wazishyurira ibitaro ndagira ngo nkubwire ngo nubwo uri isuzugurwa nta kivugira ufite iyi mwijura imbere y'imana ni ko muririmbi w'ijana na makumyabiri mu gakiza yari avuze ngo mwijura imbere y'imana mfite umuntu mvugira aravuga ngo ni umukuru w’abatambyi kandi yitwa rukundo avuga ijambo rikomeye aravuga ngo mpamya neza ko izina rye riri ku mutima we ubwo mvugira nta mwanzi n'umwe ngo uwite k'umucamanza yambonyeho amaraso ntacire urubanza rubi ahubwo anyita ukiranuka imana ishimwe imana yakoresheje umuntu undi muri koma nta mama mfite umvugira nta musaza wanjye nta muyomba nta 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 imana irahaba inyishyurira miliyoni zirindwi muri sare dope n'ibihumbi magana abiri njye mureba ntago ntago nari nakabara ibihumbi byibura mirongo itanu ari byanjye ku giti cyanjye imana inyishyurira akayabo k'amafaranga angana gutyo ndashimira imana ko yita ku gusenga ko abatagira ashinge na rugero imana ibihe imbarizwe ikindi nshimira imana mvuye muri koma ntagirwa ibi bikomere urabona ni byinshi byonyine umubyeyi utwite aba afite umubiri woroshye imana irandinda muri ibi bikomere indindamo ikintu bita kanseri n'ubwo izi nkovu zireba gutya gusa ushobora kuba udukurikiranye hari ukuntu waba uzi umuti cyangwa se uri nk'umusipesiyarisite ubifitiye ubushobozi bwo kuba wamvura izi nkovu icyo cyakunda ariko ntabwo nkubwire ngo iyi mwana yakoresheje amaboko akomeye kugira ngo ibi bintu bikamukemo amashyira imana yakoresheje imbaraga zikomeye kugira ngo irwanye kanseri muri izi nkovu kandi n'ubu yavuganye nanjye ko nta rubori rwa kanseri ruzaza ku buzima bwange imana ishimwe n'ubikomeje kuyindinda ni gake wabona umuntu wikoreye inkovu nk'izi ngizi nta kanseri irimo imana rero ishimwe kandi ihimbazwe kari imana iri muri twe ivugira muri twebwe na bantu bayemereye ko bagendana babana nayo umunsi ku munsi imana y'amahoro iba ugiye mu bitaro urarembye bamaze igihe kingana iki mu bitaro namaze yo kwamanayo imazemo amezi abiri ngo bikomere bisanzwe n'abimazemo amezi atanu nabwo wamaze y'amezi ari umunani gutyo namaze y'amezi umunani kuko mu kumara y'amezi umunani navuye mu bitaro n'ubundi ntirembye ndi indembe nitegura kandi kujya gute kubyara reka mvuge ku kantu k'uyu mwana imana yakoreye wenda ntabarambira nsoze reka ntabwo turambira imana nyira nyir’ubushobozi. dogiteri yamaze kumbwira ati dore ikintu gituma udakira ibi bikomere ni uyu mwana uri mu nda none uzava mu bitaro ukeneye kwiyitaho wowe ubwawe nnyemerera iyinda tuyikuremo uzava mu bitaro ukeneye kwiyitaho ibyo umwana rwose ubyibagirwe ubisebe mu mutwe wawe nshaka ko ari wowe nk'umwanzuro uramwira nti dogiteri ukeneye igisubizo cyane ndamubwira ngo aha ngaha ubuzima bwanjye buri nta mwanzuro nafata ariko wowe n'imana igukoreramo mukavura umuntu umeze nkange nimwe mwafata umwanzuro bigakunda dogiteri arambwira ngo nacyo reka nkwandikire urwandikuru kohereza yandika yandikurwandikanya ohereza materineti ariko mbwira imana areruruya ndashimira imana tuvugana nayo tutagiye kwaka rekomandasiyo ndashimira imana ivugana natwe tutaciye kwa pasiteri imana ishimwe kari iyo umuntu ku giti cye ngira imana mu mutima ndayibwira ngo nyemerera niba nkugiriyeho umugisha ukambana muri koma nkaba natobora nkavuga. hane yeee ndayibwira nkumva amande nkemerera iyinda bayikuremo nange uhite u nkura mu mubiri ndakwinginze ndakwinginze bayikuremo nanjye nkurehe mu mubiri senge ndarisenga risenga ndarekera ngiye kubona mbona baje kunwara kuri burankari sinagendaga ngenda ubumwe mu bantu imana yongeye kwigisha kugenda vuba imana ishimwe bunijyana igahanga nk'itegera moto ikangeza aho nshaka kujya nk'ijyana nyabugogo nkatega kwasiteri nkagaruka ibyo ndabishimira imana noneho imana nk'igera muri materineti nasanzemo abadogiteri babiri areruruya ntagira ngo nkubwirengagimana neza ku buzima bwawe ije gukora ibikomeye iziye izira ntizatuma marike ndashimira imana yaraje ubwayo mbona ni Yesu wizi yahagarara mu itera umwe na satana araza ahagarara mu wundi ahita umwe atunganya ibikoresho byo gukuramo inda undi aranyitegereza namwitegereza nkavuga nta rero ubu yaje aje kontorora mpanisha ndangije aravuga ngo ngewe uyu mugore simukuramo inda ntabanengundebe ikintu kiri mu nda kuko simpamya neza ko hari umwana uri mu nda atari n'ibuye ririmo kuko nta kuntu uyu mwana yakumva uyu muriro ngo abeho imana ishimwe arangije undi aramubwira ati reka gutera uwo mubyeyi agahinda umurebera umwana kuko ntazamukikira abyumvise satani ntazamukikira ngo nkubwire ngo imana nyiri humure iyakugize umubyeyi ugatuma utwita ni n'inayo izaguha guterura kuko ijambo ryarambwiye ngo ituma batwita n'inayo ituma babyara imana ishimwe noneho arangije anshisha mureko avuga amagambo aryoshye arangije aravuga ngo nubwo nari indembye arangije avuga ngo mbega ukuntu ukareba neza imana ishimwe ntago nize cyane simbizi niba umwana mu mwana uri mu nda bareba ngo mbega ukuntu ukareba neza wibaye ngo sibona ubu agakobwa cyangwa ni agahungu areba neza arangije avuga ati mpana we mbega umuhungu mwiza uwiteka we aravuga ati biragatsindwa n'uwiteka yivuga mu mazina imana ishimwe aravuga ngo biragatsindwa n'uwiteka kuba nakora kuri aya maraso ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima bwawe burashinganye aravuga ngo mu nimero za dogiteri furaha niwe wumvuraga ibikomere aramuhamagara ati furaha nyemerera uyu mubyeyi si ndi bumukuremo iyinda aramubwira turabizi rwose iyi nda nkuraminde turabizi ntiyansuzugura ariko nge sinakora kuri uyu mwana uyu mwana uyu mubyeyi yahiye gutya akagumamo uyu mwana areruruya imana yakoze ibintu by'imbaraga mwa kugira ngo uyu mwana avuke aravuga uyu mwana ahari arazibuka uyu mubyeyi abandi bamutaye imana ishimwe aramubwira ati uyu mubyeyi inyemere nushaka uzamuvura imyaka ibiri nushaka uzamuvura itatu iyarinze iyinda hano nuya iyarinze iyinda akagenda izi saa uyu mwana akirimo ni iyo kwizerwa ifite uko izabigenza akavuka ifite uko izabigenza ndashimira imana ko yaburanye ubuzima bw'umwana wanjye ikabuburana na satani n'iyisaha nkaba amuhetse ni umuhungu w'imyaka ibiri n'igice turashimira imana ko iki turinze turashimira imana ko iturindiye muri iyi kigali kugira ngo murabibona muri kamera turi mu nkengero z'umujyi wa kigali turashimira imana ko idutunze nta kintu dushinze imana niyo saa sita twabwirirwa nijoro turarya nta nzara y'iteka dufite niyo nijoro bitabonetse ku manywa turarya turashimira imana iki turindiye mu buntu bwayo nta kintu tuyishinza imana y'amahoro ibaha umugisha icishikariza ababyeyi insanganyamatsiko mba numva mfite yo kubwira ababyeyi n'abakobwa imana yarambwiye ngo nta juru ry'abicanyi rihari imana yarambwiye ngo nzabwira abantu nzabasha kubonana nabo namwe ndabibatangarije nta juru ry'abicanyi rihari ijuru ry'abagore bakuramo indi ureba ku buzima nagira ngo nkubwire ngo ushingiye ku gihe umaze uhume kugenda n'amaguru yawe ugenda mu muhanda ugenda mu modoka imana ikakurinda ndagire nkubwire ko atari imbaraga zawe ndagire nkubwire ko ari imana igushoboza uhumeka umwuka utishyura twahumekeye kuri bomboni n'abandi bayihumekeye mu byumba cyane imana ikurinze ndagira ngo nkubwire ngo nyirubuntu n'ububasha bwose nyamuneka musigeho kwikururira umugayo w'imana hagarara mu rugo rwawe ukiranuke ukiranukire umugabo mwashakanye keya zishoboke uzitange iwawe njye nifuzaga guhagarara mu rugo satana atanyinjiriye ngo nsuzugure umugabo satana atanyinjiriye ngo mbe nakitwara neza numvaga nshaka guhagarara mu rugo rwanjye kuburyo imana indeba iri mu ijoro umugisha kuko iyo umuntu akurebye akakubwira kuri iyi gicucu udatekereza ntabwenge n'iyo wateka ifiriti yabona ari ibijumba bibijije satana baramuhumye umutima w'ibyiza byawe mbere y'uko mugabo uzamura umujinya mwinshi mu rugo udasanzwe jya uvuga ati ni dayimoni wanteye uhite wibuka ibyiza by'umugore wawe wa mbere uhite isura usiba isura dayimoni akuzanye imbere yo kumugirira nabi murakoze cyane imana ibahumugisha kandi turusheho kutwezwa imana izaduhane ijuru yaremeye abakiranutse yego muri iyo minsi rero nibyo nashaka kubaza umugabo yigeze agera kwa muganga ngo arebe uko urembye uyu mugabo nawe yarahiye nawe yarahiye yagiye kwa muganga gusa we ntigeze ajya muri koma yabaye mu bitaro ameza agera muri abiri atakigendera mu kagare nibwo yatorotse ibitaro ribu yaje kureba nimero y'umuryango aryamamo nibwo yaturutse ibitaro ariko uyu mugabo nongere mvuge ku bantu batagira imbabazi uyu mugabo ntagafunze nta n'ubwo tubana gusa naramubabariye mbambwire imana ngo uzamushoboze umwereke agakiza kawe uzamwishyire mu bakiranutsi uzajyana kuko ndagira ngo nkubwire ngo niba utaba umuntu wakugiriye nabi nta juru biba bivuga ikintu gikomeye yuko inzira ijya mu ijuru ica mu gikari cy'umwanzi wawe umwanzi wawe ukamuha amazi umwanzi wawe ukamuha ibiryo ashonje umwanzi wawe niyo nzira ijya mu ijuru ni irembo rifunganye si umuhanga mu bavugabutumwa ariko nagira ngo nkubwire ngo muhore mukenyeye amatabaza yanyu yake iyi si tuyifiteho igihe gitoya iyi ni bisi tugendamo iyi isi njya nkengereranya nka bisi kuko hari igihe uba uri kumwe n'umuntu wajya kumva ukumva ngo yapfuye aho aho iyi bisi amazemo iminsi aho urugendo rwe ruba rurangiriye aho aho ngaho niho yabashiriyemo imana y'amahoro rero iduhane umugisha mugire imbabazi mugira imbabazi kuvuga ngo runaka yarambabaje yarankomerekeje utwo ni utuntu toto byibura umugabo ubashatse kumufunga uvuga ko bitakwiye cyangwa ntabwo bikwiye niba mwihorere yibereho yibereho ajye yiha icyo ashatse imana izamwereka agakiza kayo ntitubana oya ntitubana nta n'ubwo nshaka ko tuzabana numva naramubabariye ariko bibiri bibirivuga iki nimubure ubwenge nzagira nte nzabareka imana nayo igira imbabazi ariko iyo ubuze ubwenge igira ite irakwihorera uyu mugabo ku bana ntabwo birenze ntibikaze kuko twabyaranye abana batanu nta ntiki icyo gihango cy'uko muhekeye batanu ariko ntige nkubwire ikintu gikomeye uyu muntu satani yinjiye mu mutima we akamukoresha kino kintu nta mahirwe wabiha ko atakora ikindi gikaze gutya umugore mubyaranye inshuro zigera muri eshanu kugira ngo umukorere ikintu nk'iki kugira ngo buriya satani yinjirire uyu mutima uba waramuhaye intebe ku rwego rukomeye ndagira ngo ikintu gituma Satani akoresha abantu ibintu bibuka aba wumva ngo ni satani Satani utamukinguriye ntabwo yakwinjirira mu mutima icyo rero gituma numva ntakeneye kubana bana nawe ariko hari igihe wikorera ku binyamakuru he basi oya ntabwo njye nyakenere ntagomba numva nyakeneye gusa kuba ntahamagariwe iwabo bakambwira ngo ari aho ndavuga nta reroye hari amahoro areruye imana ishimwe katarwaye ariko niyibereho imana gusa izamwereka agakiza kayo nta kosa wishinja mu bintu byose byakubayeho i kosa ushobora kuba wambwira ati mu minsi wamaranye n'umugabo wagombaga kumwumvira mukayikuramo kuko buriya ubundi si bwo nta gihe cyabagaho ko aguteguzamira mu mukazana bimwe by'abagore byawe nakuba mwapfu twara agerageje twara buriya ujya kurwana urugamba nk'ubu rukagera aho ntabwo utagize ibi bintu uba waragerageze ugafata ak'amezi atatu ugafata akangahe nta kintu nakoresheje uburyo bwose narabugerageje buranga ngo iyi wunapu wumva ntabwo abantu bose bayemerewe hari imibiri bidahuza ntange rero ndi muri abo ni danje ni hatari uba wumva rero kuba utari kumwe n'umugabo waramwigeze ntibizagutera kugwa mu yandi mwoshye nanone ntashobora kureba isura yanjye imeze gutya nababwiye ko udakwiye gukangwa n'abana ba batanu n'imyaka mfite yewe navutse icyenda rimwe mfite imyaka mirongo itatu n'umwe nuko ari uwo mwari kwinjiramo myaka mirongo itatu n'ibiri ni ukuvuga ngo buriya yesu ntago yaguha urugamba rwo kuba wenyine atazarurwana kandi mu bantu bumva batazikuraho kuba inyangamugayo ngo mbe natatira igihango nagiranye na kirisito ndimo imbaraga imana yakoresheje indinda kuba ibiryo bya satani nziha agaciro gakomeye cyane kuba nakenera umugabo ubuntu ubwimana numva bunyuze ushobora kuba wambwira ati umubiri ushobora kukuderanja ariko buriya ibiriya ivuga akantu keza ikavuga ngo mbwira umuntu mutindanye nk'ubwire uwo we nugenda n'umusambanyi uzaba umusambanyi nugendana na uzaroga nugendana n'inkozi biba nawe uzayitirirwa niyo waba utayikora nshishikariza abandi babyeyi bibana ntago ibintu byose babisengera hari abadayimoni bakurwaho no guhunga niba uzi ko wegerana n'umugabo utari uwawe ukumva wakenera umugabo aho hantu hirinde ubane na yesu ibyaha ntago ibintu byose babisengera buriya ntago njyewe njya mpuzana abantu bavuga ngo urabona ngo ubwa mbere byarancitse ngo mbyara umwana kandi ukijijwe ngo ubwa kabiri ngo birongera biranshinga oya ni ukudaha inshinga ni ukudaha agaciro imbaraga yese yakoresheje ku buzima bwawe kugira ngo agucungure kuko niba ukundana n'umuntu ugomba kumenya ikintu akunda akundana ukagikora ukamenya icyo yanga nawe ukacyanga niba nzi ko Yesu uba muri nge tubana yanga ubusambanyi ntago uwo mwuka uzantera niba nzi ko yesu tubana adakunda ibyaha ntago uwo mwuka uzantera ubwo umunsi wa nteye nzaba naharitse yesu kandi numva nshaka gukizwa kudafite kwishushanya ni numva uwo mwuka wa nteye ngewe nzareka gusenga ubwo nkora ibyo ngibyo ubwo niyo mahitamo azaba yaje ariko numva ngewe mu cyange gitekerezo nafite gahunda yo kwikuraho ubunyangamugayo ngo neshe agaciro yesu wanze komba umuhigo wa satani imana iduhana umugisha yego abo dusoza ikiganiro ushobora gutanga nimero yawe wazayikenera siya ari indebe iyo nimero nimero yanjye ni zeru karindwi umunani zeru umunani mirongo itatu n'icyenda cumi na karindwi gatatu iyo niyo nimero yanjye amazina ibaruyeho ni mukashyaka alegisiyo imana ibanezeze kandi uyu mwaka uzawubabere mugisha akaga amakuba ubihambe muri uyu mwaka urangiye utangirana umunezero kuva akijijwe imana ibaha amavuta mashya kuboko kwiza kw'imana kuzababeho kandi nasomye ijambo rirambwira ngo ibashe gukiza abafite imitima imenetse yarangiza igapfuka inguma z'umubabaro yabo imana ipfuka inguma z'umubabaro wawe mu izina rya yesu amen murakoze cyane ndumva ikiganiro twagisoza kereka niba hari ikindi mwumva anapfukiranye akizugezaho kugira ngo tudasoza hari ibyo musigaranye kandi byafashe abantu kadushima imana itushoboje gukora iki kiganiro tuba tugishoje amahoro yego nyakubahwa imana yacu imana isi kurinda imana ifite ubutware imana ifite ubushobozi witwa ndiho urashoboye tugufite ntitwifuze undi murengezi tugufite ntitwifuze ubundi butabazi izina ry'imana yacu ntirihimbazwe shoboza ababyeyi kubera imbuto zikwiriye abihannye shoboza abagabo kugandukira abagore babo no kubakunda nk'uko y’ibi bategeka kugeza igihe uzazira gusoza urugendo dufite hano ku isi dushyigikire udushoboze uduha imbaraga z'umutima urinde ubugingo bw'abera kuruta ibindi byose birindwa ukuboko kwiza kw'imana ku bane na buri wese kandi mwane uzaduhe iherezo ryiza uzahabakiranutse tegeka ku buzima no ku bugingo ni mu izina ryawe yesu Amen.